ariko nkuveho nkuveho we ayiwe ndagutsiburi ne ndagutsiburi ne umba ntago wanyira umba biragorana bana yaye umba ntago rirema ntago rirema gusine urambo ikinamico. Kuri uyu munsi tubazaniye umukino witwa iryoha bijyana. Yo ese mama ko mbona uyu mwana w'umunyeshuri w'umukobwa w'imyaka 18 porofe yirigwamo kabakaba bimwe mu bice by'umubiri nawe ashaka kumutera inda. Yo biri hanze wacu disi ibibazo byamubanye byinshi dore yuko inda zirigwa zigwaniriwe none bagiye kumusohora mu nzu ariko bikaba bivuyemo kuba akubiswe ahise agwa muri koma. Reka dutangire umukino. Mana yanjye ku ishuri baranyirukanye kanjye kwa musaza wanjye n'ahandi hantu mfite ho kujya. Ako si umuntu wahoze akomanga akomanga umuntu arankura muri nkanguva naraye ninywereye usu uyarambaza iki ngire kwirukana indani zanteye zintesha umutwe ngo nagateye inda none ubu ngubu n'undi muntu ari gukomanga nusika abantu bose nabavuyemo amadeni umuntu uri gukomanga ninde umushiki wanjye yagiye kwiga bari umuntu wanjye bose bagiye kwiga ubusu n'indo kanzinde bari ku muntu ariko nitsangara akagabo gatangiye kunesha umutwe cyangwa arakandi gakuka ndahita nakubita umugeri cyangwa uruye niko wowe uri gukomanga urindi kingura nagwa kinze ni wowe hose uteye ujya he kandi narize kuri ku kigo cy'amashuri uri kwiga ubungubu ngo yambarishije ubuntu bw'impeno ariko n'uwo muco ku mashuri basigaye babatoza nta n'ubujipo yambarishije di niko wowe uteye ujya he ngiye uvuye he nyine porofe nyine yaranga bakabye agukara bakaba se gutya aranga bakabye nyine njya kumurega none baranyirukanye nose bakwirukane yuko porofe yagukozeho cyangwa n'ibindi bikosa wakoze yari ari kunkoraho ano njya kumurega nyine aranyirukanye ni porofe ukwirukanye cyangwa ni ba perefe ni porofe unyirukanye nose porofe afite uburenganzira bwo kwiruka twishyuye minerivari ibintu byose twarabyishyuye ahantu hose turishyura garide boshe narayiguhaye ubundi amafaranga naguhaye yo kujya ku ishuri warayamaze oya ntabwo urayamaze yego urayafite se yego yanyihereshe n'ubundi bwose narimaze iminsi nanjye mfite ikibazo hano hari utukobwa twaje hano nyine ntubibwire papa yanyica nyine urabizi niwe duhuza mushiki wanjye urabizi nanjye hari udukobwa hano twanteye nari nararanye n'indaya hano nuko none yarabyutse inzengereza kandi uburaya bwawe buzagukoraho oya ariko nawe uzi ko twasangiye icupa rimwe ahita ambwira ngo naho kurya duhita dutahana none nawe uranteye nta mafaranga mfite muri inzu ugiye kumuha amafaranga rero ajya kwishyura abantu ndikumva bibwe utangiye kubiryamo bashobora no kumfunga uremera ko bamfunga oya aya mafaranga se urayama yego none reka nza nkubwire wowe ugiye kusigaye hano kandi hari abatipe bari hariya mu nzu babiri banasinze n'abacumbikiye kandi usigaye uri umusinzi none se nawe umusinzi nakora iki kubona ko rwene amasambu twari duhuriyeho rwayajyanye buri kugira ngo nzakore iki ngaho rero injira mu nzu maze turebe ko uhita wicara kuri kiriya gitanda bari abantu baryamye kandi ntubakoreho yesu we ibigabo biryamye hano byambaye ubusa mbega ibibazo by'uruhuri baba we ngaho mushiki wanjye baramwirukanye ku kigo cy'amashuri ngaho undi yahaye zimaze iminsi zinzengereje mu rugo reka njye kureba bosco we ndebe ko yantiza igitiyo n'ipiki njyewe wenda ko najya gushaka n'ikiyede kuko nta kuntu ngaho mushiki wanjye mu rugo usunga ubu noneho ndabatunga gute ko ku mana yanjye uriya mukobwa nubwo yari afite amafaranga iriya ndaya yari ifite amafaranga menshi cyane ariko nanjye nubwo nitwaye nabi ntabwo ujya nkunda umuntu umarika reka ngende wenda ndasanga mu rugo wenda ahari arebe uko yaneza kabisa ndabona rwose ubuzima bumeze nabi hano muri umujyi wa kigali rwose kanze ngende
Bosco. Ese ko numva iwawe harimo imiziki habaye ikira. Niko. Bosco. Ko iwanyu hari imiziki. Ko numva harimo imiziki byinshi. Ase usigaye ufite akabari wawe sha Bosco. Reka nze nanjye twishimane sha. Ariko ntabwo ndi bwibagirwe icyanzanye. Ase kudakingura ara niko kudakingura so Bosco wakinguye koko kingura ndi mwana ninjye biri hanze Bosco ariko nubwo turi kubyina turi hano mu nzu hanze hari umuntu uri gukomanga ekana share kana niyo mugasha ubwo se uwo muntu wabuza kunkomangireze sane ko mu gipwebyenera nibere muri vibe zanjye ekana nawe wana Nyamara ushobora gusanga ari mama waje kukwishyura mituweli ntiwamenya. Mwihorere iyo bari mituweli azaba yishyuye. Ubwo sabwiye ni iki ko yaje atampamagaye? Ubwo yumvaga ari bunsanga ahangaha. Mwihorere twikomereze. Ase bebi ko mba nuri kunshyushya cyane ubundi wowe ubundi ufite kondomu ngo tubirangize. Ayayayaya. Cyera urambabaje cyane pe. Bebi kuva ryari njyewe ubona nkoresha kondomu. Kara kantu njyewe njye ngakoresha mba numva ntazi byari byo. Igute njye ubona ndira bombo mwishashi koko urambabaje ase wowe urashaka kunera ndakuko kandi mu rugo ari njye ngenyine ndi kinege waretse basi tukazabikora ikindi gihe ako mbivuyemo niba nakunda umuntu ntabwo tubikora bebe mbabara rwose ntabwo biriya bintu njye nabikoresha yega mwana njye buriya nuko utabizi unabyemeye njye n'uburara nabuvamo byose urumva ariko kubwawe ako njye biriya bintu ntabwo nabikoresha ibintu by'agakengereza ntabwo njye njya mbikozwa pe ntabwo njya mbikozwa n'ukuri ko mbona ijye nakumangiye amasaha atatu maze hano ku muryango mwanyingure mwanyena zimbwa mwe niba muri na benshi njye kanze nkwire kanze ninjire ku gahato kandi umva nkubwire ntabwo nabyemera Bebe ni wowe uri hano wowe ako uzagira uburaya kugeza ryari waje ahangaha mu magato y'abasore urimo urazungu urabona ako kantu wambaye ndeba koko umuntu w'umukobwa koko wihaye kubyina wambaye ikariso yonyine ko mbega mbona muri mu muryo wo kubisozara ahangaha umuhungu nawe wareti ni kwa gihungu ako shaka ubundi ko mbona uza umvogera muri geto yanjye vipi zawe igihe ngo ni cyaso ni icyanyoko wa mujinga we rekana niyo mbwa shayihoreye ikizi ni ukurongora itishyura ubundi se yarankoye nuko muvuze nuko muzi uratinya umukobwa nkawe umva nk'ubwe w'agakobwa we nubwo ufite amanota makeya bakongereye nge nanakujwe ibura ubundi se urambaza iki ubundi wowe uranshakaho iki ubundi ka gakobwa warongoye k'imyaka 16 hari n'ikintu wagahaye nge ubundi wambabara ukamva imbere kandi ubu ngubu nanakujidura nanagukoma mva imbere vuba warongora ni amafaranga mva imbere rimwe mva imbere kabiri mva imbere gatatu Jesus is Lord arororororo sharangishe sha muhambiko sharangishe waroro yababa we urandebera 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 iranshinzi we ukundi nkubita baba we kubita urushyi we niba ari umukobwa niba ari umukigo usateye gute koko mana yanjye usubunajyaga yo koko ubusa n'ibitiyo naringiye gutira ndeko nasibura irasuri kuko mana ngiye nabyo njyanye reka nze kujya kubwira umukozi wanjye reka nze njya kubwira umukozi ntabwo nabyemeranye neza imana ntibasaze muri bwakwitwa n'umugore koko yose ngeraje maze ngende umva nkubwire muvane uzi ibintu bimbaye wenyine yanda shirango izi nsanze iri kumwe ni bounce amana bari kubyina abasunda shirango bise ndebera hano ndebera urushye horororororo ngo baragukubise bari bakwishesha ndabona n'ibitama byabaye binini bahora nigisha amana ngo kuba nta kintu mfasha koko ntabwo se ndamenya nk'ufashe iki cyamani mva mu bwire nge nk'umuvandimwe rwose n'ubwano tubana rwose ntabwo tutavukana ariko mva mu bwire mfasha rwose tugende rwose nange ufashe kumora ntayandayiriyo uzi ukuntu bambaye ubusa none ibi biri byose hanze bambaye aragukubise arankubise shomuhanyasha reka ariko uriya ni nk'umugore wanjye nirirwa murongora oya se
Uriya se ngo nari hari ikibazo rakari nk'umugore wanje. Ntabwo umuze tugende murebe nahagari kuvuga wa mugore. Bamwe batiwa n'uruguru mu gipangu. Oya, uri kuvuga ubwo wa mugore ufite abana batandatu biri gurongoro ntagari we. Kureka tugende tugereyo ndebe ikintu bimeze ndekari. Akandi ni kakara yari kukaje kunsura kara. Ororo. Mane ndebera hano ntarushye bankwese te. Ho, hishushanyije di. Bahibanyishe nuko. Hishushanyije nuko rimi iminuza y'inoki ndukuyibona imirambo y'inoki. Ati mpari ntaje bundashiraho umuhete wuhera. Ho, saruba. Ha muti warubaga impande bawita ngukira. None wari umuzi bya nzuzi. Nego mwa numuzi jya mzuzi uri usigaho gahita ho mu kamera neza ororo uri kuvuga nkumva atangiye koroheba harimo gucyabaye nk'umuneke reka tugende tujye kureziranye na zimbwe zoka vuritini zashaza zimereye na urusukuntu zari zitsiza imvune uya tugende tubihumure sha n'uko uri kwimba niko sha mutagira ngo noneho tuje twenyine umva nzanye bounce hanga mufungure mwanya na zimbwa niko sinago muri kumbe shundera na kakaraya sinakubwira ati ngakari yashana nihirambuga yurutwe yamasengero urano batambaye ubusa n'uyu mwana arimo n'uriya mukobwa yabo ngabo shabari akoze karakaraya sinakamaze ninirirwa nkarongora amahe nka isino jose uramukobwa ufite imyaka 45 ubwo umujya ufite 20 n'usuru urya nubwo yabashugama misi namu kuransanzwe murongora da Murajyamana utabeshe ko? Turajyamana kandi tunakorera ho. N'ubundi kubivundira mu bintu byanyu. Ntabwo sinzi icyo ushaka. Ntabwo ngubwo nubwo turi inshuti sinabyire ni nabuntu umukoraho wambona ubwo nanagukubita umukozeho. Amahiko mbona biri hanze nagoyera. Ariko sha ubwo koko mwaretse gusomana kumbo mwarekuranye koko? Yaba shaka we reka se uramutse umunkuye hejuru nahita twicana kumwe. Twahita twicana n'ukuri. Awi reka nigendere si naho kwitera mu matisazi baki ngaho bayi musigarana ibyanyu akose kuva jya ubundi ndongorera umugore wewe ariko shari ho urambaza iki urambaza iki uyu mugore wanjye uza amafaranga namukoye aya mafaranga ariko dese birakureba zinkwano natanze wabo uyu no umugore wawe se ahubwo wowe kuva jya urundongorera umugore nikoreye Ako umva reka nkubwire. Ako amugabo. Nako wanyira, nako wanyira. Ase mama muri mu biki? Mani waretse kabanza kansozereza. Waretse kabanza kansozereza. Za miliyoni na za miliyari. Oya nako, oya nda. Wambuye umva turagwanda, turakwanda, turagwanda. Wambuye oya. Yego. Ariko nkuveho, nkuveho. Ayiwe. Ndagutsigurine. Ndagutsigurine. Umva nako wanyira. Umva biragorana. Bana yaje umba nago rirema na nago rirema bose urambona pe